Uyu yitwa Lionel Messi. Uyu amazina ye yose yitwa Lionel Andres Messi. Yavutse ku itariki ya 24 Kamena mu mwaka w'1987, avukira i Rosario muri Argentine. Uyu ni umwe mu bakinnyi b'umupira w'amaguru bazwi cyane, bamenyekanye cyane. Muraho neza mwese mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Mwese aho muri mwe hose, tubifurije gukomeza kugubwa neza. Nk'ibisanzwe ni amagambo y'ubwenge. Njye mwumva kuri mikoro nitwa Arsene Foxmaker. Uyu munsi dufite umugabo utangaje cyane wavuze amagambo y'ubwenge akomeye cyane. Nk'uko twabibasezeranyije, twababwiye ko tuzababwira ibyo amatwi yanyu atigeze yumva, amaso yanyu atabonye, amazuru yanyu atigeze ahumurirwa. Gusa turabizi neza ko mwigeze kubitekereza ho gato, nubwo mutigeze mubishyira mu bikorwa. Uyu munsi tubafitiye umugabo utangaje nk'uko twari tubikomojeho. Uyu mugabo nta wundi, abamuzi bamuzi ku izina rya Deco The Goat. Uyu yitwa Lionel Messi. Uyu amazina ye yose yitwa Lionel Andres Messi. Yavutse ku itariki ya 24 Kamena mu mwaka w'1987, avukira i Rosario muri Argentine. Uyu ni umwe mu bakinnyi b'umupira w'amaguru bazwi cyane, bamenyekanye cyane, aho afite ibikombe byinshi cyane ndetse n'ibindi bitandukanye yagiye atsindira mu mupira w'amaguru, muri football. Uyu muri Lionel Messi yavuze amagambo menshi y'ubwenge yagiye atandukanye. Gusa mu magambo yose yavuzwe na Lionel Messi, munyemerere tuyahere kuri iri jambo. Lionel Messi yaravuze ngo: "Impano yonyine ntiyatuma utsinda, ahubwo ugomba no gukora cyane." Ati: "Burya niba ufite impano yonyine, niba ufite impano, nibyo ni byiza, ariko ntiyatuma utsinda, ugomba no gushyiramo imbaraga ugakora cyane." Uyu mugabo yararavuze ngo: "Ntabwo ngereranya ubuzima bwanjye n'ubw'abandi, ahubwo njye niyemeza gukora ibyanjye neza." Ati: "Ntukajye wigereranya na bariya bose muhura, ntukajye wigereranya n'uriya ubonye, wowe ujye ugerageza gukora ibyawe neza." Ni icyitegererezo rwose twamufatiraho. Uyu mugabo kandi yararavuze ngo: "Gutsinda bisaba kugira umwete ndetse n'ubupfura." Burya ngo ikintu kitarimo discipline ntaho cyakugeza, nta hantu na gato cyabasha kugukura ngo kiwishyire ahandi. Uyu mugabo kandi yararavuze ngo: "Iyo ukunda ikintu ugishoramo imbaraga zawe zose." Aranavuga ngo: "Ibintu bikomeye bigeraho kubera ko nacika intege." Ashishikariza abantu gukomeza kudacika intege, bagashyiramo imbaraga mu bintu byose bizera ko ari ibya nyabyo. Aranavuga ngo: "Ntuzigere utuma inzozi zawe zizima, ugomba kuziharanira buri munsi, buri munsi, uko bwije, uko bukeye, isaha, umunota, ugomba guharanira inzozi zawe. Ntuzigere ucika intege ngo utume inzozi zawe zizima." Uyu mugabo kandi yararavuze ngo: "Gutekereza ku byo ushobora kugeraho bigutera imbaraga, bigutera umuhate." Ati: "Burya nutekereza ku byo ushobora gukora, nutekereza ku bintu ushobora kugeraho, nta kabuza bizagutera imbaraga, bizagutera umuhate wo gukomeza gutera imbere." Uyu mugabo kandi yararavuze ngo: "Intego ugomba guharanira ni ukuzamura urwego rwawe buri munsi." Ati: "Njye nzamura urwego rwanjye buri munsi." Niyo ntego ye, niyo ntego ya Lionel Messi. Ari naho yigeze kuvuga ngo: "Gutsinda si amahirwe, ahubwo ni ingaruka z'ibikorwa byiza." Ati: "Burya umuntu watsinze ntukavuge ko ari amahirwe, ahubwo ni ingaruka z'ibikorwa byiza yakoze." Aranavuga ngo kandi ngo: "Umuntu mwiza kurusha abandi n'utuma buri wese atera imbere." Aranongera aravuga ngo: "Kubana n'abandi neza bifasha buri wese kugenda atera imbere ndetse no kubaho neza." Uyu mugabo kandi anavuze ijambo ryiza ry'ubwenge, aranavuga ngo: "Ikintu buri muntu agomba gutinya ni ukureka amakosa akagenda nta somo yakuyemo." Ati: "Burya nukora ikosa ukagenda nta somo ukuyemo, nta kabuza ndakubwiza ukuri ko icyo gihe rwose azaba ari ikintu ugomba gutinya cyane mu buzima." Aranavuga ngo: "Igihe wanze gukora uko ushoboye, uba wanze gutsinda, uba wemereye intsinzwi kugeraho." Igihe wanze gukora neza rwose, nta kabuza uzatsindwa. Aranavuga ngo: "Nize ko buri munsi ushobora kuba mushya." Ati: "N'amahirwe mashya." Ati: "Buri munsi rwose uba ufite amahirwe mashya, ushobora kuba mushya. Ibyo utakoze none wabikora ejo, ibyo utakoze ejo bundi wabikora uyu munsi." Ati: "Buri munsi ubamo amahirwe mashya yo guhindura ibitaragenze neza." Munyemerere, amagambo yose yavuzwe na Lionel Messi tuyasoreze kuri iri jambo. Lionel Messi yaravuze ngo: "Umuntu umwe ntiyatsinda ari yenyine, ikipe niyo izana intsinzi." Ashishikariza abantu gukorera hamwe, kuko uwishyize hamwe, abishyize hamwe nta kibananira. Umuntu umwe nta ntsinzi ishobora kugeraho ngo kandi. Kandi ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara. Uwo yari Lionel Messi, nanjye nari Arsene Fox Meka kuri mikoro. Ayo ni amagambo y'ubwenge, nakagaruka. N'ubundi dukomeje kubategurira byinshi byiza. Niba ari ubwa mbere wari yisanze ku muyoboro mugari wa Muhato TV, tugushishikarize gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ukomeze kurushaho no kuryoherwa na byinshi byiza dukomeje kugenda tugutegurira. Amagambo y'ubwenge nakagaruka, turabakunda cyane. Ciao ciao.